Ngarutse rero ku by'umwiherero wa 12 kugira ngo barabikurikiranye. Umwiherero wacu wagenze neza, twagiye mu mutuzo nk'uko bisanzwe mu mabisi, tugenda tuganira duhuje urugwiro bitandukanye na kwa kundi twari tumenyereye kugenda mu modoka buri wese ku giti cye. Twagiye rero mu by'ukuri twatangiye kujya muri mundu cyangwa se kwishyira hamwe nk'abayobozi bagiye mu mwiherero. Bukeye bwabo rero dutangira umwiherero wacu n'igikorwa cy'umuganda. Umuganda twafatanyije n'abaturage bacu Nyagatare ndetse n'i Gatsibo. Abayobozi bose uko bagera kuri 300, icyiciro kimwe cyagiye Nyagatare, ikindi cyiciro gikorera umuganda i Gatsibo. Abagiye Nyagatare bifatanyije n'abayobozi n'abaturage kubaka amazu y'Abanyarwanda biruka muri Tanzania. Urumva rero ko ari igikorwa cyiza, aho twatanze uruhare umusanzu wacu nk'abayobozi mu kwifatanya n'abaturage bo muri Nyagatare mu kubakira Abanyarwanda bagenzi bacu biruka muri Tanzania. Hanyuma abari bagiye Gatsibo nabo bafatanyije n'abaturage, itsinda ryari ryagiye Gatsibo y'abayobozi naryo ryafatanyije n'abaturage kubaka gutera indabo ndetse n'uduti dutoya muri rwa rwego rwo gusigasira amashyamba no gukora ku buryo turinda ibidukikije. Nyuma rero icyo gikorwa cy'umuganda kuri izo sites zombi hari habereye imiganda, abayobozi baganiriye n'abaturage nk'uko bisanzwe mu muganda, baganiriye n'abaturage babagezaho ndetse n'ikintu nyamukuru twifuzaga kuri uyu mwiherero. Babwira ko twaje mu mwiherero ariko ko twasanze ari na byiza ko twakwifatanya nabo mu muganda, kubera ko murabizi ko kuwa gatandatu ari umunsi uhurirana n'uko ari umuganda dusanzwe dukora mu kwezi. Ubwo rero nyuma y'ibyo biganiro nyine twasoje umuganda, tunishimira ko mu bikorwa byakozwe havuyemo umusaruro mwiza ufatika ku muganda. Nubwo hari igihe imvura yadutesheje ariko igitekerezo cyari kwari ukwifatanya n'abaturage bacu kandi wagenze neza n'abaturage barabyishimiye. Nyuma rero y'icyo gikorwa cy'umuganda nk'uko byari biteganyijwe ku mugoroba twagiye noneho mu mirimo ya retreat cyangwa se imwiherero nyirizina. Dutangira retreat nyirizina, dutangira ibiganiro nyirizina. Ku biganiro byari biteganijwe reka mbibanyuriyemo kuko naza wenda kwirinda kujya kuvuga icyabaye ku wa mbere cyatangiye ku munsi wa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu, kuko ikigamijwe hano twifuza kubagezaho imyanzuro twafashe. Ibiganiro byari biteganijwe rero muri rusange, ikiganiro cya mbere cyavugaga ku buryo abayobozi babazwa ibyo bashinzwe no gutekereza ku buryo bushya bwafasha abayobozi kugera ku nshingano zabo. Leaders accountability, rethinking the government approach to delivery. Icya kabiri cyavugaga ku bikorwa remezo bishyigikira iterambere ry'imijyi, infrastructure development to support planned urbanization. Ikindi cyavugaga ku gusuzuma imikorere y'urwego rw'ubuvuzi no kunoza imitangire ya serivisi z'ubuzima, reviewing the performance of health system and enhancing the quality of health service delivery. Hanyuma ikindi cyavugaga kuzuza neza inshingano zo kurinda ihohoterwa ry'abagore n'abana hagamijwe iterambere rirambye. Ikindi cyavugaga ku kunoza ubufatanye hagati ya leta n'abikorera hagamijwe guteza imbere ubukerarugendo bushingiye ku nama. Nyuma rero yo kubagezaho ibyo biganiro kugira ngo murabyumva ku ikubitiro, ikiganiro cyatangiye ni iki ngiki cya mbere, ni uburyo abayobozi babazwa ibyo bashinzwe, kongera gutekereza ku buryo bushya
twagezaho abaturage ibyo tubagomba nk'abayobozi. Ubwo muri icyo kiganiro ni naho twamuritse imyanzuro ya 11 nyine twagombaga kumurikira haba kwimurikira nk'abayobozi ari nabwo tunamurikira n'abanyarwanda uko imyanzuro yashyizwe mu bikorwa. Uko imyanzuro yashyizwe mu bikorwa kugira ngo bajye kubikurikirana iyashoboye gushyirwa mu bikorwa ni imyanzuro ni 70%, hanyuma itarashyizwe mu bikorwa ni umwanzuro umwe, itarashyizwe mu bikorwa ni umwanzuro umwe uri ugendanye n'ibyo kubaka uruganda rwa Nyiramugenge rihagije kugira ngo dushobore gukoramo uruganda rw'amashanyarazi. Hanyuma muri iki kiganiro kandi twanagarutse ku mishinga imwe, ubwo ni ingero zimwe na zimwe z'imishinga imwe yatindiye itarashoboye gushyirwa mu bikorwa mu kuza kwanzura undi muze kugarukaho mu myanzuro. Tureba ko iyo myanzuro itarashoboye yatindiye ku mpamvu zitandukanye, hari uburyo dukorana, uburyo tutakominika, uburyo tudashyira imbaraga zacu hamwe tudahuza neza ibikorwa, ari nabyo bituma akenshi imishinga tuba twaremereye abaturage tudashobora kuyigera. Ibyo rero ndaza kubigarukaho mu mwanzuro, nicyo cyaganiriweho icyifuzo ku mwanzuro wa mbere. Mu gutangiza rero inama nyirizina ku munsi wa kabiri, nyakubahwa Perezida wa Repubulika atangiza umwiherero ku munsi wa kabiri, yaduhaye impanuro nk'uko bisanzwe, aza kutubwira ibintu bikomeye, atwibutsa ko tugomba muri uyu mwiherero gushaka ibisubizo bitandukanye byihariye ko uyu wari umwiherero wa 12, ariko igikuru ari uko tugomba kuhavana imyanzuro yihariye itandukanye n'ibyo dusanzwe tumenyereye gukora. Kandi akavuga ati mushake ibisubizo bitubereye nk'abanyarwanda, ibisubizo bibereye abanyarwanda, akanatwibutsa ko nta wundi uzadukorera akazi nk'abayobozi. Ntabwo ari umuntu uzadukankarange ngo azatugirire impuhwe, adukorera akazi k'abanyarwanda, iby'abanyarwanda badutumye, ni twebwe ubwacu abayobozi tugomba gukora iyo mirimo. Ikindi tukatwibukije ko nk'uko adahemba n'ubundi kubitwibutsa ko tugomba gukora cyane, kongera imbaraga mu byo dukora, kandi anatwibuka ko tugomba kwirinda kwigereranya n'abo twasize, ahubwo gushaka kwigereranya n'ahantu twifuza kugira aho kwigereranya n'abantu n'abo twasize. Nyuma rero y'impanuro ibiganiro byarakomeje nk'uko bisanzwe, nagira ngo nabigarutseho ku kirebana na none ikiganiro cya kabiri. Ikiganiro cya kabiri ni cyari cyo kureba cyavugaga ku buryo ibikorwa remezo bishyigikira iterambere ry'imijyi. Aha ngaha ahanini icyagarutsweho ni ibirebana n'amazi, imiturire ndetse n'imyubakire mu mijyi kugira ngo duteze iterambere imijyi yacu, abaturage bakagira uruhare ku mazi kandi amazi meza, bakareka kuvoma ibirohwa cyangwa se tukareka kuba munsi amazi ya mabi dukoresha nayo akagira uburyo atunganywa kugira ngo atamerera nabi, atadutera impanuka n'ibindi bibazo bitandukanye. Ku kiganiro kirebana no gusuzuma imikorere y'urwego rw'ubuvuzi no kunoza ireme ry'imitangire ya serivisi, haganiriwe ku bintu bitandukanye birimo impamvu malariya yongeye kuzamukana ubukana mu Rwanda, bakaba benshi ku bwinshi bari kurwara malariya ku bwinshi, kandi mu by'ukuri twari tumaze kugera ku kigero gishimishije. Ibibazo bitandukanye byagaragaye, za mosquitoes zidafite zitujuje ubuziranenge byaganiriweho, ndetse hanaganirwa no ku ngamba zihari zo kugira ngo nyine malariya yongere
icyubutse ubukana tuyirwanye tuyihashye tugere ku kigero gishimishije nk'icyo twari tumaze kugeraho ndetse tunakirenge hanaganiriwe ndetse no ku bindi bitandukanye byakorwa kugira ngo ibirebana n'ubuvuzi bikomeze biteye imbere nka za mituweli akongera gushyira imbaraga mu gukangurira abaturage kwitabira mituweli kandi bakabitabira ku bushake kandi uburyo bukoreshwa muri mu gukangurira abaturage kwitabira mituweli bukanozwa kurushaho. Ikindi ni kuri kiriya kiganiro kuzuza neza inshingano zo kurinda ihohoterwa ry'abagore. Hari ibibazo, hari aho tumara tugeze, ariko hari ibibazo byagiye bigaragara mu birebana no gukumira ihohoterwa rikorerwa abagore n'abana, aho imibare ku ihohoterwa ry'abana n'abagore iri kugenda yiyongera. Ibyo rero bikaba ugereranyije n'aho twari tugeze mu gihugu cyacu bidakwiye. Niyo mpamvu icyo nacyo cyaganiriweho kigarukwaho, ndaza kubigarukaho mu gihe ndi n'abari kubagira imyanzuro. Ikindi ni ukunoza ikiganiro kiba no kunoza ubufatanye hagati ya Leta n'abikorera hagamije guteza imbere ubukerarugendo bushingiye ku nama zitandukanye. Aha ngaha icyagarutsweho uvuga tuti hari potensi cyangwa se amahirwe igihugu cyacu gifite amahirwe menshi gifite mu kwakira izi nama zitandukanye zaba izituruka hanze ariko no gukoresha ibirori bitandukanye. Ariko ni gute twakoresha ayo mahirwe kugira ngo mu by'ukuri avunjwemo umusaruro ufatika ye kuba ibirori gusa, ahubwo aba private sector abikorera ku giti cyabo ishoramari bashobore kubibyazamo umusaruro n'ibindi n'ibindi. Nyuma rero yo kubabwira muri make ibyo biganiro ndetse n'umwuka wari uhari, haba mu kwakira impanuruzanya ku ba perezida wa repubulika, haba n'umuganda, ndagira ngo ntabatindiye ngaruke ku myanzuro. Icya mbere mu mwanzuro wafashwe hari gukora twiyemeje gukora urutonde rw'imishinga ya Leta yose yadindiye ndetse no gushyiraho igihe ntarengwa iyo mishinga igomba kuzaba yararangiye no gushyikiriza ubushinjacyaha urutonde rw'imishinga ya Leta ikekwamo ruswa n'iyadindijwe nkana kugira ngo ikorweho iperereza abayigizemo uruhare bose babihanirwe n'amategeko. Ikindi hemejwe kongera imbaraga kugaragaza no guca uruhererekane rw'ubufatanye ku cyaha cyangwa se networking mu kurya ruswa, bityo umuco mubi wo gutinya kugaragaza abarya ruswa ugacika burundu. Umwanzuro wa gatatu, hemejwe gushyikiriza ubushinjacyaha mu gihe cya vuba abagize uruhare mu micungire mibi ya gahunda zigamije kuzamura imibereho y'abaturage nka VUP, ubudehe, gahunda ya Girinka, mituelle de santé, VUP farge ndetse no gukurikirana inozwa ry'ishyirwa mu bikorwa by'izi gahunda kugira ngo mbese hatazongera kubamo ikibazo cy'imicungire mibi. Icya kane ni ugushakira isoko umusaruro w'ibigori wabonetse mu gihembwe cya mbere cy'ihinga uyu mwaka w'ibihumbi bibiri cumi na cumi na gatanu season A, n'ibindi bihingwa byo muri crop intensification program, kandi hagashyirwaho n'ingamba zirambye zigamije guteza imbere ubuhinzi. Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda yasabwe kurushaho kugira uruhare mu birebana n'inganda, ubucuruzi bw'umusaruro w'ubuhinzi n'ubworozi. Umwanzuro wa gatanu ni ukwegurira uturere imicungire, itangwa n'isanwa ry'amariba y'amazi mu cyaro no kutwongerera ubushobozi kugira ngo dushobore kunoza neza icyo gikorwa cy'imitangire n'imicungire y'amazi. Umwanzuro wa gatandatu ni ugutegura neza imishinga y'amazi hagamijwe korohereza ba rwiyemezamirimo kwishyuramo imari, kuvugurura ibiciro by'amazi hashingiwe ku kiguzi nyakuri cyo kuyatunganya
no kubushobozi bw'abafatanyabuguzi no kugenera ingengo y'imari ihagije bikorwa by'amazi. Umwanzuro wa karindwi ni ukongerera ubushobozi uturere bwo gushyira mu bikorwa ibishushanyo mbonera n'imikoreshereze y'ubutaka mu mujyi, kandi hakajyaho uburyo bwo gushyiraho ibyiciro byo kugaragaza ahemerewe kubaka mu mijyi. Umwanzuro wa munani ni ukuvugurura ibiciro by'ubukode bw'ubutaka hagamijwe imikoreshereze myiza yabwo. Umwanzuro wa cyenda ni ukorohereza abashoramari mu bijyanye n'ibikorwa remezo by'ibanze, amazi, imihanda, umuriro, kugira ngo bubake amazu menshi aciriritse. Umwanzuro wa cumi ni ukunoza imikorere ya gahunda y'ubwisungane mu kwivuza, kuvugurura ibiciro byo kwivuza no kunoza imikoranire hagati y'amavuriro n'ibigo by'ubwishingizi bwo kwivuza. Umwanzuro wa cumi na rimwe ni ukongera ingufu kurwanya malariya, hibandwa cyane cyane ku bikorwa byo gukwirakwiza imiti irwanya malariya, inzitiramibu, gutema ibihuru, gutera imiti irwanya imibu no kwiga uko u Rwanda hashyirwaho uruganda rukora inzitiramibu. Umwanzuro wa cumi na kabiri ni ukuvugurura imitangire ya serivisi z'ubuvuzi bukeneye inzobere n'ibikoresho birenze ibisanzwe. Umwanzuro wa cumi na gatatu ni gusana ibitaro byashyira, kubishyiramo amashanyarazi no kubifasha kubona abakozi babifitiye ubushobozi. Umwanzuro wa cumi na kane ni ukurwanya ku buryo bushoboka bwose abahohotera abana n'abagore no kwihutisha ishyirwaho rya One Stop Centers mu turere twose. Umwanzuro wa cumi na gatanu ni ukongera ibikorwa remezo biteza imbere ubukerarugendo bushingiye ku nama, gusana ingoro z'umurage w'u Rwanda, gutunganya no guhanga ahantu nyaburanga hagamijwe kureshya no gufata neza abakerarugendo kugira ngo baze ari benshi kandi bamare iminsi myinshi mu Rwanda. Umwanzuro wa cumi na gatandatu ari nawo wa nyuma ni uguha imbaraga Rwanda Convention Bureau no kuyigezaho kuyigerezaho ku gihe makuru yerekeye inama zitegurwa kugira ngo ayifashe kurangiza neza inshingano zayo no kurushaho gukangurira urugaga rw'abikorera guteza imbere ubukerarugendo bushingiye ku nama nk'uko nyine byari biri mu kiganiro. Nyuma y'iyi myanzuro yaremejwe, hanyuma tugezwaho nyine n'ubundi ijambo rya Nyakubahwa Perezida wa Repubulika risoza inama nk'uko bisanzwe. Ikintu gikomeye rero yagarutseho yasabye abayobozi ni ugukura gushingira ku myanzuro yemejwe hariya, noneho tukagaruka mu kazi kandi twiteguye kwishyira mu bikorwa, tukirinda kwisiga aho turi kuyibagirwa, ese tukayishyira mu bikorwa nta n'umwe twibagiwe. Twahagurutse nyuma rero y'inama yarangije mu masaha ya saa moya, saa yendaga kwigera saa moya, twahagurutse igabiro abayobozi bose ko buri magana atatu bagaruka i Kigali, tukaba twageze hano nyine ku mugoroba, kandi tukaba tunatongeye kubashimira kuba mwaje kugira ngo tubagezeho imirimo yose twari turimo muri iyo minsi itatu nk'abayobozi, kugira ngo namwe mudufashe mujye kwitugereza ku Banyarwanda. Turabashimira, murakoze. Turi kumwe na Profesa Shyaka ndetse na Dirikabu wa Primature ku bibazo bindi bitandukanye, kugira ngo urubuga rwafunguwe rumarajeho umwanya kugira ngo nabo niba hari icyo kindi baba bongeraho nacyo nabo bacyongereho, cyangwa se niba mwitiriwe kubaza urubuga n'urwanya. Murakoze nyakubahwa Minisita kuri ibi bisobanuro. Turafata n'ibibazo bitandukanye, nsabe ko
Ikindi kibazo ni
networking kurya ruswa mwashatse kuvuga iki no gushirana mu kurya ruswa murakoze Franco Zana Minister in the Savannah Sopera Arabia, Nagoba Beloni, the Ruba, Numenia, Nagom Territorialism, Yango, and the Puma Swami Pamushing, and the Woman Swami, the Savannah, the Vera Pemon Vision, Terry and the Flat Media, the Nobu, the Kerama Sikhazo, the Kerry, the Tuma, Moon Machine, the Taiko Mami, which of the Tumaka, Hayuma, the Chain, the Chakabi. Kuri umwanzuro wa mbere bavuga muti gukora urutonde rw'inshinga ya Leta yose yagendeye no gushyiraho igenda rimwe izaba yarangiyemo ndashaka kumenya bizakorwa muri uyu mwaka ku buryo buzasubirayo mu mwiherero w'ubutaha bavuga muti ibikubiye byose muri umushinga wa mbere byarangiye cyangwa no gushyiraho imbonerahamwe y'igihe runaka noneho mugasubirayo bavuga muti dore igihe twihaye ntarengwa ari iki ngiki mugerageze na gusobanura aho murakoze Chalunadi, contact a family, Yabuze, Quidevan, and Nokovura, Yuchiro, Yukivuza, Jagarayko, Quidevan, and Zamitri, Yamanzuru, Wachumi, Quidevan, and Nokisung and Mukivuza, Nitse, Nibidivan, and Nibuzimu Sangi, Harichuba, Kuba, Kujamu, Avanyaganda, Sivagiri. Uburenganzira cyangwa se uruhare kuvuzwa kandi neza. Ni nayo mpamvu rero hiyemejwe ko hagiye gukorwa inyigo cyangwa se gusuzuma neza ndetse hari n'ibyari byaratangiye byakozwe na hari byakozwe na Minecofine ndetse na Minisiteri y'Ubuzima byanamaze gushyikirizwa mu nteko ishinga amategeko kugira ngo biganirweho. Icyo rero ikigero gukorwa ni ukureba uburyo byanozwa neza kugira ngo hamenyekane niba amafaranga koko yakwiyongera abaturage bakajya batanga amafaranga ababishoboye bagatanga amafaranga runaka kugira ngo bifashe kugira ngo Abanyarwanda bose bashobore kugira uburenganzira kuri buriya bwisungane bwo kwivuza. Ndetse hanifujwe ko hazanarebwa uburyo bikorwa ku yandi mahanga kugira ngo mu mahanga kugira ngo tuvanemo isomo ku byabemereye mu Rwanda. Hanyuma ku kibazo cya kabiri Richard ukorera Isango Star yagarutse ku kibazo cya malariya ku mwanzuro wafashwe ku birebana na malariya kuba yaragarutse kanibaza ate se kuba abaterankunga bagabanura inkunga aho se kubera ko twaba twitaka haba mu birebana na malariya cyangwa se mu birebana na sida n'ibindi mu by'ukuri ngira ngo aho u Rwanda tugeze nta n'ubwo tugomba gukomeza guhanga amaso inkunga ngira ngo ahubwo ikikomeye ni ugushaka kwishakamo imbaraga nk'abanyarwanda tugomba gucika ku muco wo gukomeza guhanga inkunga maso icyo kintu nacyo cyanagarutswe hano mu mwiherero hari ibyo dufite dushobora kwishakamo ubushobozi nk'abanyarwanda hari ibyo dushobora kwikorera nk'abanyarwanda ibyo rero ntabwo biba bigomba inkunga aha rero gushyiraho inzitiramubu uramutse uraba wabifite mu bintu byatumye malariya yiyongera nk'urugero twasanze hari abantu baba bafite za inzitiramubu ariko ntibanazishyireho ku buriri ngo ziturinde ugasanga zirubishwa amafi muri raporo inteko baduhaye bagaragaza ko hari abaturage bazikoresha mu kuroba amafi cyangwa se mu guhunika imyaka mu kuyungurura babikoresha ibintu bitandukanye ibyo rero mu by'ukuri ni imyumvire nta nubwo bigombera ntabwo ibyo ntibigombera inkunga rero icyangombwa gikeneye mu kurwanya malariya hari ahandi tugomba gushyira imbaraga ariko nanone tudahanze cyane amaso inkunga zituruka mu mahanga hari ibyo twakwishaka mu bufuzi
nk'abanyarwanda kugira ngo dushobore kugera ku byo twifuza. Kuba ku cya gatatu ngira ngo uw'izuba rirashe yavuze ati ku mwanzuro wa gatatu aravuga aribaza ko urutonde rugomba gushyikirizwa ubushinjacyaha kugira ngo no mu mwanzuro birasobanuye neza yavuze ati sibyo bizakorwa mu gihe kingana iki niyo kibazo abaza gushyikiriza uru rutonde rw'abantu bagize uruhare mu micungire mibi ya gahunda zitandukanye zari zifite zagombaga kugeza ku bantu abaturage mu bukene cyangwa se mu mirire mibi ari nka za VP ubudehe girinka n'ibindi za mitiweli do sante n'ibindi iki uyu mwanzuro mu nama y'umwiherero watinzweho cyane waganiriweho hanemeranywa ko ibi bigomba gukorwa mu gihe cya vuba biranasobanuye rwose no mu mwanzuro mu gihe cya vuba ni ukuvuga ko tukiva mu mwiherero ubu abandi batangiye gutangira gushakisha aya mazina y'abantu bose kugira ngo bikorweho iperereza bishyikirizwe ubushinjacyaha maze abagomba kubihanirwa babifitemo uruhare ndahita ngaruka ku kibazo cya Radio Flash Kamiyani yavugaga ati se ufite icyizere cye ko hatazafatwa udufi dutoya gusa ahubwo ko na bya bifi binini nabyo biribwa n'uyu mwanzuro rwose ntibigire impungenge kugira ngo birimo no mu mwanzuro niba ndanahita bigarukaho mvuga ko iriya netiwakingi yabuze biriho no mu mwanzuro kuko kuguhishira izo fi nini ibyo bita amafi manini cyangwa se ababa baragize uruhare mu kunyiriza aya mafaranga cyangwa mu kurya ruswa y'amafaranga menshi imishinga myinshi imishinga iremereye y'igihugu bahishirwa iyo netiwakingi niyo dushaka guca ni nawo mwanzuro twafashe guca hari uguca iyo netiwakingi ni ukuvuga kwa guhishirana bakagirana ikibaba mu kinyarwanda bavuga gukingirana ikibaba iyo yose ni imico ijyanwe na netiwakingi urumva rero niba noneho no mu mwanzuro harimo n'uwaba akingira ikibaba guca iyo netiwakingi no mu mwanzuro biri urumva ko hazafatwa abo bita ibifi bito ariko nabo abandi bakingirwa ikibabi cyangwa se ababa bakingira ikibaba nabo bararebwa muri uyu mwanzuro kugira ngo ikigendere ni ukugira ngo uyu muco mubi muri rusange wo guhishira abarya ruswa n'abakoresha nabi imishinga ya leta amafaranga yari yagenewe kuvana abaturage mu bukene babibazwe babiryozwe bibuka ko impamvu y'iki kiganiro hari ukuvuga ngo abayobozi n'ibyo babazwa ubwo rero mu byo bagomba kubazwa ni ibi baba bashinzwe gucungira abaturage ariko bikagaragara ko babikoresheje nabi ni ngombwa rero ko babibazwa hanyuma ikindi yabashije kugira ngo ni Olivier wa izuba rirashe yavuga ati se ni mpamvu ki tutagumana wa muvuduko tuba tuvanye muri retreat tuba tuvuyemo dufite umuvuduko ukomeye twifuza ko hari byinshi byahinduka ariko twagera mu kazi nyuma y'amezi abiri nyuma y'amezi atatu bikaba birangiye ibyo rero kugira ngo ni nabyo nakomojeho mvuga mu gusoza nibyo twiyemeje n'umuhanuzi ajya kuba perezida wa repubulika nibyo twibukije ati nyamuneka muramenye amasomo ukuye hano muri mwiherero ntimuyasige hano ni byiza ko tuyajyana twiyemeje rero ko mu by'ukuri tugiye gukora ibishoboka byose ibi bintu tukabishyira mu gikorwa kandi muribuka ko mu by'ukuri buri mwaka ubu aho tuviye ku mwiherero urabizi ko duhita duhindura iyi myanzuro mu bikorwa bifatika tuyibyazamo ibikorwa bifatika bikorera gusuzumwa buri gihe umunsi ku wundi n'itsinda rya primature
ibintu byo tujye gukora kugira ngo nubundi kumwihererwa kwicyo tuzabimurikira mu Rwanda. Muri ubwo buryo rwo kwisuzuma mu by'ukuri turabizeza ko hariho byinshi bizahinduka ugereranije n'uko n'ibyo twemeje kandi ugereranije n'ubwo buryo bwo gusuzuma busanzwe buriho twiyemeje kongera gushyiramo imbaraga ku bindi ntego baraza kugenda banyuganira. Hari ikibazo cya RBA mu bibazo bigari bituma imishinga itandukanye idindira ngira ngo nanigeze kubigarukaho hatoya ntangira. Hari mu by'ukuri akenshi mu by'ukuri ntabwo ari ukubera ko tuba twabuze amikoro bavuga ngo umushinga runaka wabuze amafaranga oya abateganijwe niyo atahari muri bije ingengo y'imari y'igihe runaka ashyirwa mu ngengo y'imari ikurikiraho. Mu by'ukuri ntabwo ahanini usanga atari ubushobozi bukeya bw'abakozi, usanga atari ukubura amafaranga, usanga atari ukubura igihe kuko ku isi yose ibihe turanganya saha turayanganya. Ariko hari intege nke twisanzemo zijyanye no guhuza ibikorwa, ugasanga inzego zishinzwe gushyira ibintu mu bikorwa ntizakoranye. Umwe agatangira igikorwa runaka kubaka uruganda, ejo akibuka ko muri urwo ruganda hagombaga kujyamo amazi, ejo vuba kongera bagatangira bagakora igikorwa cyo gushyiraho amazi. Mbese usanga mu by'ukuri guhuza ibikorwa ariho tubifite intege nkeya, hanyuma no gukora communication coordination aho tubafite intege nkeya ni natwe Imana twiyemeje ko ibyo tugiye kubihindura. Ikindi ni uko tudatangira ahantu twasanze dufite intege nkeya, ni uko tudatangira raporo ku gihe. Raporo ntabwo tuzitangira ku gihe kuko itangiye raporo ku gihe ibibazo bigaragara hakiri kare, noneho bikanoroha no guhohotora. Ariko iyo tuzitanga dutinze biba bigoranye kumenya ukuri kwa aho intege nke ziri, noneho bikazamenyekana wenda amazi yararenze inkombe. Ariko iyo utanze raporo ku gihe ukanagaragaza n'ibibazo aho rero twasanze dufite intege nke, ahandi twasanze dufite intege nkeya mu biganiro bitandukanye cyane cyane kiriya cya mbere ni ibintu bijyanye no gutekinika. Ni ibyo gutekinika aho bari gutekinika muri raporo dutanga, ugasanga ibinyoma byabaye byinshi ukavuga ko iki kintu cyakozwe ariko mu by'ukuri nta gihari. Aho rero twasanze dufite intege nkeya ni naho twiyemeje mu by'ukuri ko tugiye gukosora kandi tukaba nk'uko nyine nabivuze muri mu bintu bikomeye primature ibikora mu gukurikirana ari byo igiye gukora kugira ngo muri iki gihe cyose cy'umwaka tujye gushyiramo iyi myanzuro mu bikorwa hazakorwe byinshi. Kugira ngo nsabe bagenzi banjye, sinzi ari ikibazo cyane uwa RBA yabajije sinagikamuca neza sinakimushe neza ngira ngo ntarengwa kishyirwa mu bikorwa. Reka bampanganire. Murakoze neza mu minisita. Precisely aho iyi myanzuro ivuga igihe cya vuba dukeneye kumenya, ubu ikintu Prime Minister's Office igiye gukora ni uko murabona ko ari imyanzuro migari, turakenera implementation plan igaragaza milestones. Hari ibirimo bidashobora gukorwa mu mwaka umwe, hari ibirimo bishobora gukorwa mu mezi, ariko byose ntabwo turabifatanya neza. Ubu tufite kugeza kuwa gatanu kuba twakoze detailed implementation plan iduhanwa no kuri buri mwanzuro n'icyo dukwiye gukora mu gihe kingana gute. So iyi ya vuba n'urutonde kuba umuntu yakubwira ngo vuba n'ukwezi cyangwa n'iminsi ubungubu offhand yaba kubeshya. Hanyuma nabwo kugira ngo technicalities zirimo muri ibi ntabwo nabwo tubyikoresha ubwacu, dukorana na ministry zireba ku buryo kugira ngo tubeshwa timelines zirimo uko ziri realistic n'ibisabwa ko abashinzwe kuzabishyira mu bikorwa nibo biba bireba. Ku buryo navuga ko next week wenda kuwa kabiri ngo twafite a detailed implementation plan itugaragariza buri mwanzuro igihe kizafata. So nta kuguha precisely tutari accurate.
Nagirango komisiyo yavuze mbanze mvuge ko ari imyanzuro ari umugoro ari ari ibyavuyemo ngo bizashyira mu bikorwa ngo birahurira ku nsanganyamatsiko y'umwiherero ibyo bifite icyerekezo kimwe twongere imbaraga ni ukuvuga ngo uyu mwiherero kuko njye nawubonye ko nahuza n'imyanzuro yawo n'ibibazo birimo kubaza byubakiye kuri iryo hame u Rwanda nk'igihugu gishingiye ku ihame rikomeye ryo kuvuga ngo ni imikorere yacu imiyoborere yacu ishingiye ku kugira inzego zikorera umuturage people centered governance iri hame rero niyo mbona rigaruka muri iyi myanzuro no mu biganiro byateguwe kuko ari ibijyanye n'ibibazo by'ubuzima intego n'intumbero nyamukuru yo kuvuga ngo byagenda bite kugira ngo umunyarwanda abone serivisi avurwe neza agire ubuzima bwiza byaba ari ibijyanye n'ibikorwa remezo twabigenza dufite ngo dukore iki tumuhe ibikorwa remezo bihe ku buryo umunyarwanda ashobora gutsura imibereho ye ashobora kubona kuko akora ubucuruzi niba ari umucuruzi ashobora kugira imibereho myiza kurusha ari ibiganiro bijyanye ku bijyanye mu mibereho myiza y'abaturage bijyanye mu bukungu mu bikorwa remezo n'ahandi na investment urasanga ipfundo biganisha ku munyarwanda ku muturage no mu biganiro n'ibyibazo nk'abanjye mbibonamo rero ikintu gikomeye gihuze n'insanganyamatsiko y'icyerekezo kimwe cy'iyo gahunda yo gukorera umuturage yo guteza imbere umunyarwanda yo kumuha ibyo yifuza kumuha serivisi nziza ariko akongeraho icyiciro cyo kugira ngo twongere imbaraga nubwo twabikoraga ariko harahagaragara intege nke mbona aho nsubiza na kiriya kibazo cya Richard ntabwo kuba malariya yarazamutse ikintu cya mbere cyagaragayemo ni ugutezuka ni imikorere itanoze kandi kuba imibare yaragaragaye ko yagabanutse ni inkuru nziza ku banyarwanda hari ibyo abanyarwanda bakoze kugira ngo imibare y'abarwara malariya kugira ngo bandure indwara zindi bigabanuke ibyo twakoze nicyo uyu mwiherero uvuga ngo twongere imbaraga muri iki kiganiro uvuga ngo twongere imbaraga muri gahunda z'ubuvuzi twashyizeho mitiweli irakora neza turazamuka tugera ku banyarwanda barenga 99% bayifite mu myaka ine ishize ariko ubu byaramanutse birimo birakorwa kwa za 70% kubera iki ntabwo abanyarwanda bari muri mitiweli ntabwo bisaba abaterankunga ni ibintu twakora ahubwo twagize gutezuka ipfundo twongere imbaraga ku banyarwanda kuko abanyarwanda bajya muri za mishyirahamwe muri za mitiweli twongere imbaraga muri za gahunda zo kurwanya izo ndwara z'ibiza twongere imbaraga mu buryo dukora igenamigambi tugateganya imiti tuzabona n'igihe tuzayibonera kugira ngo mu bitaro by'abanyarwanda utazasanga nta miti irimo ntabwo ikibazo cyabaye kubura amafaranga yuganisha no kubitaho gusanga ari aho byaye igenamigambi ritagunze rimwe na rimwe ugasanga mu bitaro nta mafaranga ahari twongere imbaraga mu mikorere ku buryo n'ayo mafaranga y'ubwiteganyirize bw'abanyarwanda atagira aba yari gisa tugende duhuza n'ibiganiro murabizi ko hari aho byagiye bigaragara ko tutacunzwe neza iryo pfundo ryo kongera imbaraga nagira ngo nigarukeho mu biganiro byose birimo ko minisitiri yabisubije ariko njye nabonye ari ikintu gikomeye kandi ari mu ijambo rya perezida wa repubulika nacyo asaba abayobozi nacyo yatinzeho cyane nta kintu ubona kidafite umusingi w'uko ibintu byakoraga tudafite n'amateka yo kubyigeze gukora neza ariko hari aho wagera ugasanga abantu bacitse intege kugira ngo aribyo pfundo ryo kongera imbaraga haba muri biriya rero twe kwitiranya ku mibare yagabanuka bigatuma ngo baterankunga bagenda ahubwo ipfundo ni iwacu kuba twebwe tutanoza imikorere n'abahari n'amafaranga ahari agakoreshwa neza yabona nicyo umuntu yashimangira kirangwa abakoze prof bisabe kimwe round ikurikiraho umwe kubaza ibibazo bibiri umwe abaze kimwe ko hari indi engagement hari indi nama dufite tugiye kujya mu nzu kandi mwe kujya muri iyi ngingo byinshi kugira ngo tubone ikintu duhere ku
kuri kagire then wowe then nasubane na n'igihe abantu bagiye murakoze arondesta nitwa Edmund Kagire mu biro yakiye mu kigo The East African nashaka kwibanda ku mishinga n'icyo yavuzwe hariya mu mwiherero mu by'ukuri hari imishinga bavuze ko itageze neza ariko ntitwashobora kumenya iyo ari yo cyangwa se ngo tumenye uko ibintu byagenze noneho mbonereho amahirwe yo kubabaza ibijyanye n'iyo mishinga hari umushinga perezida wa repubulika yasubiyemo ujyanye no kubaka gereza nshya ya Kigali twashaka kumenya uko byagenze amafaranga ki yatanzwe igituma uwo mushinga utagezweho n'ingamba mwafashe hari undi mushinga bavuze wo kubaka dayari z'amata noneho ukaba utaragenze neza akaba ari undi wo kubika umusaruro w'ibigori n'ibindi bihingwa ngira ngo mu ntara y'Iburasirazuba so twifuza kumenya imishinga niba mwayisubiraho mukatubwira uko byagenze n'ingamba mwafashe murakoze akoze yitwa Venantie kibera muri radiyo disipulinitivite nari ifite ikibazo mu mwiherero w'umukuru w'igihugu yavuze ko buri mwaka buri myaka itanu hari igihe mugarura ibintu bimwe n'umwaka mushyikira mwafashe umwanzuro ni nize sitarategi kandi ni ubuhe buryo bwo gukoresha budasanzwe ku buryo umwiherero utaha atazavuga atazabwira abanyarwanda ko ikibazo kidashoboye bikagirana n'icyo Profeseri Shyaka ashobora kunganira avuga ko nibaza n'ibintu bitashobora kuba bimureba nk'umushuri ufite ikigo cy'imiyoborere myiza niba atabona ko hari ikibazo mu bintu bigendanye n'imiyoborere cyangwa bitari mu nshingano ze murakoze murakoze nyakubahwa minisitiri yitwa Asumani Niyonambaza muri jurunali rugari murangimira nyuma gato ya nandika ubuvuvuze aho tuyise bose tubasabe ibintu nk'ibi mujye muri umwanya byari abanyarwanda baduhamagaye kutuhagarira abanyarwanda kandi ibyo ntibituma muvuga nyo kwa minisitiri biba bikomeye cyane cyane imyanzuro y'umweru wa 2015 ati twari nagira ngo mbabaze ushobora kuvuga ko ufite ibibazo bibiri ibintu gusa sawa ibintu ari nkawe twagira ikibazo kimwe cyangwa bibiri birengera bitanu ariko ntacyo ndabihina ngo ndabazibye ibyo mbona muri iriya nama mwagarutse ku kintu cy'ubuzima cyane hari icyo mwaba mwaravuze kuko mwazanyemo hajemo malariya hari icyo mwaba mwaravuze ku byavuzwe mu bishize by'inzitiramubu leta yatanzeho amafaranga arenga miliyari cumi na zingahe bikaza kugaragara ko izo nzitiramubu nta muti wari urimo hari icyo mwabivuze koko hanyuma wavuze nyakubahwa minisitiri w'ubutekinika ubu munyarwanda cyangwa abanyarwanda bagiye hariya bakavuga bati bamwe mu bayobozi bacu baratubeshya ntabwo bamutera ibuye muratekinika murabeshye yaba umunyamahanga cyangwa na cyangwa tujye tuvuze buti muratubeshya ninde waba ubeshye agatonga reka nyakubahwa minisitiri dusoze mbabaza kubaza uko amatsi nk'umwe mu bagize ubuyobozi bw'igihugu mu biganiro cyangwa mu magambo yo kwa perezida wa repubulika yababwiye utubwire n'iki cyabakambwe n'iki n'iki mwumvise mwisaba umuri cyane ko hari n'ibindi natwe twarebaga hari igihe yavugaga bamwe bagafata ikinyamakuru bakareba hasi ni iki cy'abakanzi mu magambo yose yababwiye ari nacyo umuntu yahera avuga ati noneho ryatahiwemo amazi nta kiri ya yandi tugiye kwinjira ese ubundi hari impinduka mwiteguye nyuma y'ibi biganiro muvuyemo cyane cyane mu mivugurire y'inzego murakoze murakoze
nitwa Adrien Ntutimana ngera igedotcom nashaka kubaza ku mwanzuro wa 12 uvuga ku kuvugurura imitangire ya serivisi z'ubuvuzi bukeneye inzobere n'ibikoresho birenze ibisanzwe ahangaza kubona ndetse muri imitangire ya serivisi kuko hari abantu basanga bajya kwivuriza hanze ku mafaranga menshi abavuzi b'inzobere bagiye kuza mu Rwanda baze gufasha abanyarwanda bagiye kwiyongera ababuza bikore hirya no hino ko nk'aho perezida wa Repubulika yajya ajya gusura usanga hari abantu baza kubaza bati njye ndwaye kanseri ndwaye indwara ngiyi nabuza bikora kandi akarere kavuze ko katashobora kumfasha hari icyo bagiye kunganirwa ikindi nkavuga ngo inzobere n'ubundi bigenda bigaragara ko inzobere usanga ari mu Rwanda abazi ikintu runaka isi bagiye kongerwa bikanajyana ndetse n'abantu b'inzobere ibiza n'amasomo bagira inzobere bagirwa na leta ariko ugasanga barakora n'ibintu runaka ugasanga wenda umuntu yigeze kubaga umutima ariko ugasanga wenda ni afite akazi wenda n'igitifumurage cyangwa n'iki ese nkavuga nti abantu bari gukoreza kubakoresha bibyaza umusaruro cyane ko bize ku mafaranga ya leta ikindi nkaza kubaza ni ibikoresho bitanu bigiye kwiyongera ibitanda bigiye kwiyongera mu rwego rw'ibigo ndetse na za randevu wasangaga zarabaye nyinshi umuntu ugasanga aje kwivuza mu kwa mbere ukamwumva gatandatu iyo ko aje kumwitana hagati aho ngaho ese nabyo bigiye kugabanuka byo mwabivuze murakoze makoze nyamara ministre ikibazo cyane ni kwa sorry ni kwa fusion mu rwanda ni kwa kuba ari kwa fm ikibazo cyane cyacu kfm ikibazo cyane cyagaruka ku mwanzu ujyanye no kuvuga ku biciro by'ubukode bwo gutaka hagamijwe gukoreshereza myiza yako nashaka kubaza ese ibibazo mwasanzemo niyihe nizihe ngaruka muteganya gukora ese mudusobanure ku buryo burambuye ugaruka cyane ni ibibazo nk'abo mwasanzeho ku buryo kimugiye kubikemura ariko unadusobanura ese bizahinduka biziyongera mu buryo burambuye urakoze murekande murakoze minisita nitwa Edi murekande murera Remigo TV ikibazo nenda kukibaza Profesa Shyaka hari iby'umukuru w'igihugu yagarutseho ku bayobozi bumva ko ari bitangaza ku buryo rimwe na rimwe batanamenya na wa muturage bashinzwe kureberera nendaga kumubaza n'icyo mwagarutseho cya communication and coordination nagira ngo mbabaze se n'iki kigiye gukorwa hari byagaragajwe n'umuyobozi kwitaba telefone ari ikibazo kandi ari imwe mu nzira ya communication cyangwa kuba yanamenye neza ibibera kuri ground agakenera amakuru yagiye anyura mu nzego bagenda beditinga bakuramo ibintu bimwe na bimwe twagira ngo tubaze n'iki mugiye gukoresha ku buryo amakuru avuye kuri wa muturage wo hasi agera gukemura ikibazo mu buryo bworoshye nta editing ibayemo harimo no kwitaba telefone uretse n'uwo muturage n'abanyamakuru turi hano ushobora guhamagara minisitiri ukazarinda telefone yagushiramo umuriro atarakwitaba ni iki kigiye gukorwa gato aho ngaho kugira ngo twihutishe iterambere ry'igihugu Bonjour Madame la Ministre. Je réponds au nom de Olivier Lapétan. Je travaille avec Cadre. J'aimerais vous poser deux questions. La première est la suivante. 2014 s'est écoulé. Vous êtes au gouvernement. Quel regard le gouvernement porte sur l'orientation nationale de la politique? C'est-à-dire en 2014, la politique nationale, l'orientation que vous avez voulu donner, est-ce que vous êtes satisfaite de cette orientation? Et ma deuxième question, 2015 commence, après la retraite que vous avez eue à Gabio, dites-nous, selon vous, quels sont les secteurs dans lesquels il faudra conjuguer les efforts pour satisfaire la population et pourquoi pas faire du Rwanda un pays émergent d'ici 5 ans. Merci. Abiyesita ndumva twasoreza aha ngaha mu bibazo mukabitangira ibisubizo kugira ngo mukoze kugira ngo mwongere gukomeza indi mirimo murakoze
murakoze kanogere mushimire nanone ngira ngo hari sine nabikase no kuwambere ku bibazo byiza mubajije hanyuma ngaruke ku kibazo cya Kagire East Africa yagarutse ku mishinga imwe itaragenze neza arabaza ati si impamvu ni izihe mu by'ukuri muri rusange nagarutse ku mpamvu zitandukanye zatubujije kugera ku kurangiza neza iya mishinga yagarutse nko kuri gereza ya Mageragere agaruka kuri Mukamira agaruka ndetse no kuba umusaruro w'ibigo utarashoboye gukoreshwa neza ngo uve mu mirima abaturage babone amasoko hari imishinga myinshi itandukanye yagaruseho itaragenze neza anabaza ati si impamvu ni izihe umuntu asigiye mu nzi ngira ngo ntangira ndetse n'ikibazo kigeze no kubazwaho navuze ibintu bigari byatumye iyi mishinga itaragezweho ndanakongera kabigusubiriramo ibigari byatumye imishinga muri rusange si yonyine muri rusange itaragezweho na bivuze mu by'ukuri habayeho kudahuza neza ibikorwa habayeho kutajya inama ku nzego zitandukanye ziba zigomba gushyira mu bikorwa ibyo zisabwa habayeho rimwe na rimwe gutanga amaraporo yo gutekinika habayeho gutanga amaraporo atariyo cyangwa se tukanayatangira ntitunayatangire ku gihe habayeho mu by'ukuri intege nkeya mu bintu bitandukanye nk'uko nari nigeze kubivugaho ariko ngarutse wenda kuri uriya mushinga wo kubaka gereza ya Mageragere by'umwihariko ngira ngo icyo umukeneye nk'abanyamakuru amafaranga yari ateganyijwe yaratanzwe ariko nyuma aza gukoresha ibindi ngira ngo bajye mubikurikirana ndetse n'umunyamakuru bitandukanye uyu munsi amafaranga yari ateganyijwe ntayahari prizo ntayihari kandi prizo iriya yagombaga kwimurwa iyi prizo ya Kigali yagombaga kwimurwa iri hariya ku Muhima yagombaga kwimurwa kugira ngo bakorere ibindi bikorwa by'ishoramari uyu munsi aho turugira aha iriya prizo ya Kigali iracyahari ndetse n'ibibazo byinshi bya environment iri guteza n'ikibazo mu by'ukuri koko ikibazo kirahari kandi ni intege nke twemeye nk'abayobozi bafite mu nshingano zitandukanye kuba tuba twaragombye kurangiza kiriya kibazo ni intege nke twemeye kandi tukaba twaremeye no kuzabikosora hanyuma ku mpamvu wavugaga kuri Mukamira naho ibibazo ni bimwe ndetse no kuri bya by'umusaruro w'ibigori ibibazo ni bimwe ni impamvu ni zimwe kuvuga mu by'ukuri twakagombye kuba twaragiye gutangira guhinga ibi musaruro ungana kuriya twarateganyije n'uburyo uzagera ku isoko twarateganyije aho uzasarurirwa ariko kubera kwa kudahuza ibikorwa intege nkeya zikagenda zigaragarira hanyuma ngarutse ku kibazo cy'uwabajije radiyo DC uburyo bushya yabazaga ati se kuki muhora mugaruka ku bintu bimwe bifite nyakubahwa perezida repubulika arabajije ati uyu mwanzuro mugarutseho inshuro ya kangahe mu mwiherero twaranisuzumye dusanga ndetse hari n'imishinga tuvugaho muri retreat imwe tukazongera tukayigarukaho mu yindi retreat ndetse tugasanga dufite intege nke ugasanga ni ibintu bimwe bihora bigaruka tutajya twuzuza so aravuga ati se uburyo bushya ku buryo noneho twatwizeza ko mugiye gushyira ibi bintu bikorwa bitazagaruka ni ubuhe ngira ngo nibyo twavuzeho mu by'ukuri tubyemeje ko tugiye guhindura uburyo bw'imikorere ni nabyo byari inyito ya kiriya kiganiro cya mbere buriya dutangira uburyo abayobozi babazwa ibyo bashinzwe kongera ku
kwivugurura kongera gutekereza uburyo bwo gutanga serivisi nziza uburyo bwo kugeza serivisi ku baturage ngira ngo rero muri rusange twiyemeje twavuye mu mwiherero twinenze twineguye kandi tuyemeza mu by'ukuri guhindura byinshi kugira ngo kuri icyo Profesa Shyaka araza kongera kunyuzuza kubera ko naho ngira ngo hari n'uwabajije ati se ushinzwe imiyoborere myiza ibi nyine urumva gute ngira ngo Profesa Shyaka naho aze kukigarukaho nyuze ho gusa muri rusange hanyuma Asmani Rugaribe yabajije byinshi ariko ngira ngo yashaka kubaza byinshi kurushaho ariko ngira ngo byabajije nabyo ni byinshi kandi ni ibibazo byiza aravuga ati se ku bintu by'inzitiramubu ngira ngo nayo yigeze kukigarukaho inzitiramubu zitujuje ubuziranenge byaganiriweho rwose mu nama mu mpamvu zatumye malariya yiyongera cyane muri iki gihe byagarutseho byaganiriweho ku buryo bwimbitse mu mwiherero ndetse twanasanze ari zimwe mu mpamvu zikomeye zatumye koko malariya izamukana ubukana bukabije izamukana ubukana bukomeye ni nayo mpamvu twiyemeje kuvugurura uburyo twabikoraga ni nayo mpamvu twiyemeje kongera gusanga abaturage kugira ngo tubakangurire gukoresha postikeri neza abafite ubushobozi bwo kuzigura bakazigura abadafite ubushobozi bakazihabwa kuko byagaragaraga ko umuntu wese ndetse n'ufite ubushobozi biba ngombwa kumuha mu inzitiramubu kandi mu by'ukuri hari abafite ubushobozi bwo kuzigurira aha rero rwose icyo kibazo mari impungenge cyaganiriweho kandi cyafashe ku imyanzuro myiza hanyuma ikindi kibazo yabajije bibazo ati se ubu tugiye hariya tuvuga ngo abayobozi muri tekinika twaba tubeshye ngira ngo si byiza ko bafatira mu kirundo kimwe si byiza ko bafatira mu kirundo kimwe byagaragaye ko hari abayobozi batanga bamwe batanga ngira ngo Profesa Shyaka akinara no kukigarukaho uburyo bunoze batanga raporo zituzuye kugira ngo gusa ngo babone amanota hari aho byagaragaye mu buyobozi igihe wenda cyo kujya gusinya kwa Perezida wa Repubulika bateganya kujya gusura abaturage agashinga amapoto ahantu amapoto y'amashanyarazi kugira ngo bigaragare ko hari amapoto mu gihe igihe cyo kujya gusuzuma imihigo cyegereje akagenda agacukura uduferege tugaragaza ko agiye gutambutsa amazi ariko byahe atari byo ibyo rero ni ibibazo byagiye bigaragara twereka ko mu by'ukuri ari igihe natwe nk'abayobozi tuba turi kwibeshya kugira ngo tubeshye abaturage uko turikwiye aha rero kugira ngo cyane cyane Profesa Shyaka araza kukigarukaho mu buryo burambuye cyarebana n'imiyoborere hanyuma ku kindi ndumva atari mu gitinda ikindi ni yabajije ati se mu bintu bitandukanye mwagiranye hariya mu mwiherero ni igiki cyabakanguye cyane kurusha ibindi mu ijambo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yabagejejeho mu by'ukuri byose byaradukanguye mu mpanuro zose yaduhaye zaradukanguye ndetse zinadutera kumva rwose tugomba kongera kwisuzuma kwisubiramo nk'abayobozi tukamenya cyane ko icyo tuba dushinzwe ari ukugira ngo tugeza abaturage ibikomeye byose byari biremereye harimo ibikomeye cyane yatwibukije ati mwibuke urugamba mwibuke abantu bitanze kugira ngo iki gihugu kibe gifite aho kigeze ariko ubu dutangira gucika intege kandi turamutse dusubira inyuma ibintu ntabwo byaba bimeze neza turamutse dusubira inyuma kuko gukunda igihugu umwe ariko mu by'ukuri byose byari biremereye
ari impano ya muri bitandukanye yose ndabitangiyeho impano zose tubitsa ko nta wundi muntu utegereje uzaza kutwubaka iki gihugu uretse twebwe twenyine nitwe tugomba kukiyubakira batwibutsa impano zitandukanye zaho tugomba kwipimira ko tutagomba kwipimira ku bantu basigaye inyuma ujye wumva ngo muri iki kirere aha dutuye turi aba mbere wenda muri ibi runaka tumve gusa tugarukiyeho ahubwo tugomba kwipimira kwaho ugereranyije n'aho twifuza kugera aho kwipimira aho kubo twasize cyangwa se kubo ikindi yabazaga ati se hari impinduka ngira ngo iki ngiki nacyo Profesa Shyaka aze kukizaho kigarukaho Profesa mwacyanditse hari impinduka ubona abayobozi bategerejeho ikindi w'igihe yavuze ati mutegereje abavuzi b'inzobere ese ibitanda biziyongera hari ibintu twaganiriyeho mu mwiherero byagaragazaga ko tuvuge dutanga serivisi mbi tuvuge umuturage akarara amajoro nk'abiri kandi yari yagiye kwivuza ntatahe kandi atari mu bitaro akarara hanze hari ibyagaragaye birebana n'uburyo abarwayi babiri bashobora kurara bacucikiranye ku bitanda igitanda kimwe ni byinshi aho gutanga serivisi zitanoze mu buvuzi ni byinshi bitandukanye ariko umwanzuro nyine wafashe wabaye ko twakongera imbaraga kugira ngo tunoze uburyo dutanga serivisi nziza ku kirebana ni na KFM kugira ngo nifuje nsobajije ibiciro by'ubukode bw'ubutaka hagamijwe imikoreshereze myiza yabaje ku mwanzuro urebana no kongera ibiciro by'ubukode bw'ubutaka hagamijwe imikoreshereze myiza y'ubutaka urabizi ko hari abantu bagira ubutaka bunini wenda rimwe na rimwe ntibanabukoreshe murabizi ko ubutaka bwacu ari butoya kandi rimwe na rimwe tukabukoresha nabi tukubaka amazu matoya kandi wenda hari ubushobozi cyangwa se uburyo bwo kubaka amazu maremare kugira ngo tubungabunge dusigasire ubutaka bwacu bwo kuzuraho amazu bityo buri butaka bwo guhinga urabizi ko ubukungu bwacu ubu bugishingiye cyane cyane ku bikoresha by'ubutaka cyangwa se ku buhinzi n'ibindi iyo rero budakoreshejwe neza bituma nyine ubutaka bwo guhinga ubutaka bwo gukorera n'ibindi bikorwa remezo bubura ni urwo rwego rwo gukangurira abantu gukoresha ubutaka neza hafashwe umwanzuro kugira ngo abantu bagufite ariko ari bunini kandi batabukoresha bitume bakoreshe neza bitume mbese dusigasira ubutaka cyangwa se tunabukoresha neza ababufite ari bunini bishyure menshi byumvikana hanyuma ababufite ari butoya bishyure ibijyanye no kubungana lemigo tv nawe yabajije ikibazo kirebana n'imiyoborere ndetse yavuze Profesa Shyaka abayobozi bigira abantu baremereye ngira ngo Profesa Shyaka naza icyo aze kuza kigarukaho abayobozi bigira abantu baremereye tese hazakorwa iki hanyuma umuriro wa afurika nawe yabajije mu kubirebana n'icyerekezo cy'igihugu mu bya politiki ndetse n'aho tujye gushyira imbaraga mu gihe kiri imbere kugira ngo dushobore kugera aho twifuza kugera ikintu kimwe kigomba gukomeza ashaka nacyaze kukigaruka ibi byose birebana n'imiyoborere ndetse na bya bimwe nagiye ngarukaho birebana n'imiyoborere kugira ngo murakwiga kubaza wagira na none icyo ubikomeza ukamara ubwanjye turakoze
murakoze kwa minisita murakoze bibazo byiza nagira ngo mumwumvire ibibazo bisa kandi byose byiza mbihuze mbisubize hamwe ikibazo cyiza cya Asumani ikibazo cya Nyamigo TV n'icyacyubahiro barigisi bisubize hamwe amagambo nabwiye kugira ngo icyo navuga cya mbere ni ibibazo bijyanye n'imiyoborere kandi byumvikana kandi umuntu yanashima ko abanyamakuru mu bikurikirana n'impungenge cyane cyane nyakubahwa perezida wa repubulika aba yagaragaje mu miyoborere y'igihugu cyacu no mu mikorere kandi itanoze y'abayobozi bamwe n'abanyamakuru usanga mwabigize ibyanyu iyo ni ugutanga umusanzu mu gutanga umusanzu mu kunoza ibintu no gutanga umusanzu mu kubaka igihugu no gutanga umusanzu no kuba abanyarwanda amakuru bakeneye kandi no kugira ngo n'inzego zihakomeze kubaho kwa kwinenga hagamije kubaka icyo navuga rero cya mbere kuba imiyoborere myiza muri iki gihugu ari ihamye akaba ari intera atari indirimbo ari hamwe dusanga muri politiki rusange ari hamwe dusanga muri za politiki sekitoriyo zitandukanye ni amahirwe ku gihugu cyacu kandi akaba ari hamwe muri rusange inzego za leta zikomeye ni amahirwe ku gihugu cyacu kuko niba ufite ibyamirenge ufite imiyoborere idahwitse waramanzwe na se ukayemera ntabwo igihugu cyabaho ntabwo igihugu cyatera umutara kuba dufite nk'ihame ihame duharanira ni amahirwe ku gihugu cyacu icya kabiri kuba dufite perezida wa repubulika ukomeye kuri iryo hame anyurwa muri tsimbarayo nk'umukuru w'ikirenga w'igihugu icyo gihugu abanyarwanda bafite imana bafite imana kuko perezida wa repubulika yahame ikomeye umutima w'igihugu arikomeyeho ntasinzire icya gatatu kuba perezida wa repubulika adatezuka kuri rya hame yemera akomeye kandi ntanajijinganye kuritunganyiriza abayobozi bose uwo ari we wese ntajijinganye ntanabigire n'ibanga ntajijinganye ntagire ibanga ibyo bintu ntabwo ari intege nke za sisiteme ntabwo ari intege nke z'igihugu ni imbaraga zikomeye kuko iyo bitamera gutyo naryahame twemera ubu biba byarajije ibyo bintu uko ari bitatu nagira ngo nk'abanyarwanda n'abanyamakuru n'abanyarwanda tubasobanurire kuko kuba perezida ari kuvuga akabigarukaho ntabwo ari intege nke ku gihugu ni imbaraga zikomeye ni no kubwira abanyarwanda ibyo bintu twemera kuko ntabwo ananiwe kuba umuyobozi wakoze nabi yajyana mu Rwanda aho agashyiraho undi nta n'icyabuze ariko kuba bivuga akabibwira abanyarwanda akabigaya ni ikintu gikomeye cyo kugira ngo abanyarwanda b'ibyiciro bitandukanye imiyoborere myiza tuyigire umuco njye bifata rero nk'imbaraga zikomeye nk'ikimenyetso cy'uko na ya miyoborere myiza iryo hame tuvuga atari ukubivuga bimwe bita mu kinyarwanda ngo gucyatsa ntabwo ari ugucyatsa ni ibintu bikomeye ni ihame twemera nari ngiye kuvuga ngo ni nk'ivanjiri ugiye kumwereka amana bavuga nk'ivanjiri kuri politiki yacu ariko ivanjiri nayo igomba kubahirizwa gukurikizwa kandi kuba bivugira ku karubanda tunganyiriza abayobozi ntagire uwakatira ntagire uwashuna kuvaho ni ikimenyetso simusiga cy'uko ya miyoborere ishingiye ku baturage iyi leta dukorera twese turimo ari leta ishaka impinduka nziza ku banyarwanda ni ikimenyetso gikomeye ko nubwo hakiri inzitizi zo kugira ngo ihame tugemeze buri wese agihindemo dutembemo uko amaraso dutembamo turimo mu gihe cy'ubuhumeko n'umwuka na oxygen ni ikimenyetso gikomeye ko iyo ntumbero tugomba kugeraho twanze dukunze kuba dufite perezida rero
pour cette année 2014, je pense que le Rwanda a réalisé beaucoup de choses. Nous avons avancé sur le plan économique, nous avançons sur le plan des affaires sociales. La vie des Rwandais s'améliore de jour en jour. Nous avançons sur les grands projets. Nous avançons dans notre système de gouvernance. Pour me résumer, peut-être je pourrais vous inviter à nous rejoindre à, vous rejoindre à nous le 13 mars, c'est le vendredi prochain, quand nous allons faire sortir la publication du Rwanda Governance Scorecard pour cette année qui vient de s'écouler, pour partager avec nous justement ce que nous considérons comme les acquis et les grandes réalisations de l'année passée. Mais sinon, le Rwanda se porte bien en matière de gouvernance, en matière de santé, en matière de, d'économie et en matière de justice. Et ce que je pourrais ajouter, si le Rwanda persiste et insiste sur la nécessité de faire mieux, d'avancer mieux, c'est pas parce que nous sommes indépendants. C'est une marque, c'est une expression, c'est un signe de notre détermination pour réussir. Et l'on veut être mieux que nous-mêmes de jour en jour. Et donc, je crois que nous avons réalisé de très bonnes choses. Et pour 2015, l'année commence très bien. La santé nationale se porte très bien. Et on commence sur un temps de fermeté, un temps de renforcement de notre détermination à la lumière de la retraite qui vient de se terminer à Gabilo, où on sent que la détermination du leadership pour, un, faire tout ce qu'il faut faire afin de renforcer notre système de gouvernance qui appelle tout un chacun à donner bon service aux citoyens, une gouvernance centrée sur le citoyen, une gouvernance qui fait parvenir à notre population les services qu'on donne, les services dans le sens large, les services de santé, les services d'éducation, les services de social, enfin dans le domaine social, les services dans le domaine économique, les infrastructures, c'est ça la détermination. Le Rwanda doit pouvoir avancer avec une croissance telle que prévue dans notre programme de développement à mi-terme et depuis la suite. Deux, nous voulons avoir une croissance soutenue, nous voulons un secteur privé assez dynamique, nous voulons une société civile, le secteur des médias qui sont capables, qui participent activement dans le développement de notre pays. Nous voulons maintenir notre sécurité, nous voulons mettre l'accent sur une justice impeccable et nous voulons absolument réaliser une redevabilité sans faille, surtout en matière de lutte contre la corruption, en matière de renforcement des institutions et en matière d'une gouvernance locale qui fait et qui doit faire mieux qu'en 2014. Donc 2015 s'annonce, je dirais, une année qui doit marquer des améliorations par rapport à 2014. Merci. Murakoze cyane bari ko bari gusoza ubwo hari ikintu ufite ijambo risoza mukabwira abanyamakuru urakoze. Ndifuza gusoza kubashimira kubera uruhare mukomeza kugira mu gusakaza ibikorwa bya Leta u Rwanda rwanyu, cyane cyane uruhare mugiye kugira mu gusakaza imyanzuro kandi no gukomeza gukangurira Abanyarwanda kubikurikiranira hafi ishyirwa mu bikorwa byabo. Hari icyo mutanganutseho nshaka ko na cyo bagitindaho mu gihe musakaza ibyemezo, hari ikirebana no guhohotera abana n'abagore. Sinzi impamvu mutakigarutseho kandi ni ikibazo kiduhangayikishije. Umuntu yakwibaza ko hari
kubera gukomeza kwivuga kenshi abantu bashobora kuba bageze bakamenyera bakashyiraho ikibazo ku ntabwo nasobanukiwe impamvu mutakibajijeho ariko mu by'ukuri turagira ngo tubasabe cyane mushyireho imbaraga mu kurwanya mu biganiro bitandukanye mu mvuga ni ikintu cyagarutsweho gitindaho cyane nta mwana w'u Rwanda nta mugore w'u Rwanda ukwiye guhohoterwa ukwiye kugirirwa nabi byari bimaze no kuba umuco mubi aho umudamu wa mwana w'umukobwa aba yiyemeye cyangwa se ugasanga ari gukora kuvaho ku bintu bitanu bidahesheje ishema bidahesheje agaciro umunyarwanda umunyarwandakazi umuco mubi dushaka guca cyane cyane no kutemerera ababiyemerera kuvuga kubona muri taxi urakorakora ku muntu muza amahoro ku mugore cyangwa se ku mwana w'umukobwa muza amahoro ibyo bintu nk'abanyarwanda mujye mubireba mu byange mu bizimukwe mubyinye kugira ngo icyo nicyo mutari mwagarutseho ariko twifuza ko nacyo mukigera ari ubutumwa buremereye bwagaragaye hari mu mwiherero nifuje kukigira ko by'umwihariko hanyuma mu gusoza rero nk'uko narindi kubi vuga tugakomeza kubizeza ko ibi twemeranyijweho tugiye kubishyira mu bikorwa muri iki gihe cy'umwaka twababwiye ko muri primatire babishyiramo mu bikorwa bifatika ndetse bakanashyiraho n'ibihe ntarengwa inzego zitandukanye zigomba kuzagenda zishyiramo mu bikorwa ibi byose si imyanzuro gusa harimo n'indi myanzuro isanzwe itandukanye tuba twarafashe mu bindi byiciro bitandukanye haba mu mushyikirano haba n'ibyemezo bya kabinete haba n'imirimo isanzwe ikorerwa mu nzego zitandukanye ibyo byose mu gushaka ineza y'abanyarwanda ibyo twiyemeje murakoze inama mu buryo bw'uruhare rwa buri wakoze murakoze kuza aho utaha Thank you.